Red Blue JD. Red Blue JD. Atina furumbanya watatu wakatandatu mjiri mambibi ilwari tabu ilwaro chwampa na ikaruli chiwanda machuma gomba kuya jerezo mulili. Atumwetu wanjichina ni njimbicha muguma na mugu mirizo vuza uji chivanga mchinya ganda ganda unanura naraje mwitiko tani. Mwunga miuru gwanda huye pikampiri na banyaburai kurutoni rikuwa mbe bache jisuru gwanda nayo wanyomu wate jisatafu jiri kwa munaba banyaburai wari waje kukulo nizidi hugu nuruhere kani rugu bichiro ni nambara nyishi ya koze abanyaru gwanda waka sinji sobutu wari ni insinzi zitabarika uyu mwabi ya baje shisho inambara ni bichiro bijaru gwa bujiri numu bihuzgo na mateka yuru gwanda kujisa machingwa ya yiswe inkotanyi cyane ijambo ni izina buri wese azi mu Rwanda kugeza amagingo ya ku ngoma ye nibwo hashimangiwe imvugo ngo Imana yirirwa ahandi ikaruta hamo Kigeli wa kane Rwabugiri intambara n'ibitero bya Rwabugiri igice cya kane mu biganiro bikurikiranye kuri iyi ngingo. Iyi ni Isango Star. Iki kiganiro ni ibirere by'ubutegetsi ugira mu ruhare wandika kuri page ibirere by'ubutegetsi kuri Facebook. Ndi Alphonse Muhire Munana fatanije na Ismail Mwanafunzi. Ibicuruzwa bya mbere byavaga iburayi no muri Aziya byatangiye kugera mu Rwanda ku ngoma ya Yuhi wa gatatu Mazimpaka. Nta makuru yizewe neza agaragaza ko mu myaka yakurikiyeho ibicuruzwa nk'ibi byakomeje kugera mu Rwanda nk'impano zoherezwaga n'abami bo mu Bujinja habarizwa muri Tanzania y'ubu, cyangwa niba byarahinjiraga binyuze mu bucuruzi bwo guhererekanya ibintu bikaguranwa hadakoreshejwe ubwoko bw'ifaranga iryo ari ryo ryose. Nyamara ku ngoma ya Rwabugiri niho bizwi neza uburyo ibicuruzwa nk'ibi byinjiraga mu Rwanda, cyane ko ari nabwo igisaka cyari gituranye n'ubwami bwa Bujinja cyahise gihinduka intara y'u Rwanda. Ku ngoma ya Rwabugiri abanyarwanda batangiye gukora ubucuruzi no kugenzura ubukungu mu buryo bwa kinyamwuga uvanyeho abacungamari b'ibwami bari basanzwe bitwa abanyabyuma. Rwabugiri yashyizeho itsinda ry'abandi bashinzwe gucunga imari biswe urwunguko. Aba bari bashinzwe ibijyanye n'ibicuruzwa byakomokaga iburayi no muri Aziya byinjira mu Rwanda. Muri rusange ibi byari mu nshingano z'umutware wo mu Gihunya mu Gisaka, akaba ari wohoza umwami n'ibyinjiraga mu gihugu biturutse mu bwami bwa Bujinja. Igicuruzwa rukumbi cyavaga icyo gihe mu Rwanda cyoherezwa mu mahanga ni Ubutare. Umutware wo mu Gihunya akabwoherereza umwami Gashushuru wo mu Bujinja. Abavanye Ubutare mu Rwanda bakagaruka ahanini bazanye imyambaro mu Rwanda. Imyambaro yari igicuruzwa cy'umwihariko ku mwami Rwabugiri, nawe wari ufite uburenganzira bwo gukora ubwo bucuruzi. Igishura kimwe icyo gihe cyari gihwanye n'inyana y'inka. Imyambaro ikoze mu bitambaro yatangiye gukwirakwira mu gihugu kugeza ubwo umwami Rwabugiri yari afite myinshi cyane ahinduranya kenshi ku munsi umwe akanambara rimwe na rimwe amakanzu y'abagabo nk'uko byakorwaga n'ahandi mu mahanga. Uwitwa Misiano wari waravuye mu busumbwe ubu naho ni muri Tanzania, icyo gihe yari yaranashinze ihema rinini ryabikwagamo imyambaro y'umwami. Mu bucuruzi nk'ubu umwami Rwabugiri yaniguriye umutaka munini cyane icyo gihe bakawita ijuru. Nta wundi munyarwanda n'umwe wari utunze ubutaka mu gihugu cyose, n'abari bafite imyambaro n'ibishura byo kwitera cyangwa gukenyera byose n'umwami babikeshaga. Ibicuruzwa bya mbere biva mu mahanga byari bitangiye kwiyongera mu gihugu ku buryo umwami Rwabugiri yananyweshaga icupa. Rubanda barumiwe bati Rwabugiri ni igitangaza n'ukuri, ubutunzi bwe bwose n'ibihimbano byihariye rwose. Bakimubona n'icupa icyo gihe baryise urusaro. Ibikoresho ubu wafata nk'ibisanzwe ntunafata umwanya wo kubitekerezaho byari nzaduka mu gihugu ku buryo n'amacupa ubwayo kugira ngo atangire gukwirakwira mu Banyarwanda byasabye ko bihinduka ubucuruzi bwihariye. Ku ngoma ya Rwabugiri Shefu Rutebuka rwa Katabirora niwe wari wihariye uburenganzira ku macupa yinjizwaga mu gihugu ari mu busa, akabanza kuyaha abagaragu bakayoza neza bakanabanza kuyanyweraho bwa mbere kugira ngo babanze bamenye neza ko adahumanye cyangwa se nta maroza yarimo. Kunywera ku icupa ntabwo byari bya buri wese ku buryo b'intwari n'abagaragaje umurava udasanzwe ku rugamba berekezaga ibwami mu byubahiro bahabwa umwami Rwabugiri akanabaha inzoga by'umwihariko bakayinywera ku macupa batashoboraga kubona ahandi ahariho hose mu gihugu uretse ibwami. Mu bicuruzwa byinjiraga mu Rwanda muri ibyo bihe umwami Rwabugiri niwe munyarwanda wa mbere watunze imbunda. Yabashije kubona izibarirwa muri 60 muri zo. Ntabwo izo mbunda Rwabugiri zamushishikaje na gato rwose, yazihimbye makoba. Nta nubwo yazihaye agaciro ngo zikoreshwe mu ntambara nyinshi yarwanye, akenshi yazigeneye kuzihigisha. Izi mbunda zashyizwe mu maboko y'abarwanyi bo mu mutwe w'ibyinigiri wayoborwaga na Ruyange mu mirenge. Muri ibyo bihe Rwabugiri
umuntu yahigaga bikomeye kurusha abandi n'ikiraba umunyabungo yari yarabuze uko agenza kuko yari afite ubwihisho mu rufunzo rutisukirwa rwo kamwiriri gukurikira abanyabungo muri uru rufunzo byari urupfu nta kindi bari bazi iby'uru rufunzo ku buryo baruhinduye ubuhungiro bw'umutamenwa Rwabugiri yasuzuguye imbunda za mbere yari amaze gutunga na ubwe ariko aza kubona amakuru ko habaho ibindi bibunda bihambaye cyane bitaga imizinga muri ibyo bihe ngo babariye Rwabugiri ko bene ibyo bibunda ngo bihagije kubitungaho byerekezwa gusa bikaraswa rimwe ryonyine bigacira umuriro n'inkuba zose zikiyamira icyarimwe mu ijuru na makuru Rwabugiri yahawe n'abavuye mu bishugi bati nyagasane niyo ntwari zagufasha gutsinda abanyabungo bigize icwende mu kanwiriri uretse iyi nkuru aba banaboneyeho kumubwira ko barabutswe itsinda ry'abanyaburayi mu bibaya bya Rusizi banitwaje ubwo bwoko bw'ibibunda ngo bihaye inzira berekeza mu majyaruguru y'iki kibaya Rwabugiri yahuye n'intumwa y'iritsinda ryabanje kuvunyishirizwa n'uwo bahimbye kigufi kuko atari muremure bihagije yababwiye ko bagenzwa n'amahoro batifuza kurwana Rwabugiri ni ubwe wahise basanganira mu Bugarama ku mupaka w'amajyepfo y'Ikinyaga ahageze asanga atari abazungu ahubwo ari abarwanyi b'abirabura barwanyaga abazungu Rwabugiri ariko ntiyabuze kwinginga kigufi ngo ababwire bamwihera umuzingo umwe niyo ngo bawumutiza gusa ngo asenye ubwihisho bw'abanyabungo mu kanwiriri nta muzinga babari bafite Rwabugiri ati ntacyo cyo nimwakira imyaka n'ababatwaza mwikomereza inzira zanyu mu mahoro aba bazamukiye mu bice by'inkengero z'ikiyaga cya Kivu bazamuka berekeza mu bice by'ibirunga nubwo aba barwanyi Rwabugiri icyo gihe yabakiriye mu mahoro ariko birashoboka nanone ko ngo bigeze kurwana n'abanyarwanda kuko uyu wabayoboraga kabereka n'inzira witwa kigufi yongeye kunyura mu Rwanda arasa amasasu menshi cyane hirya no hino bamuvira mu nzira imbunda aba bari bitwaje zari zihambaye cyane kurusha za Rwabugiri zitwaga makoba kigufi yongeye guhura na Rwabugiri ndetse uyu kigufi amuha n'impano y'indogobe indogobe yaje kuribwa n'impyisi zisakara mu Gisaka Rwabugiri yari isakara hakaba hari nyuma gato nanone yo gutangwa no kwicwa kwa Kabaka aza kubona amakuru y'uko ngo abanyaburayi b'abazungu nyabo bashobora kuba bari kwa gashushuru mu bujinja yohereza Rwanyonga Rwanda yobutse na Semusoni mwene Sebatara abaha n'impano zo gushyira aba bazungu bageze mu bujinja babwira umwami waho gashushuru bati umwami Kigeri Rwabugiri aradutumye ngo ubwire abanyaburayi bari hano ko abakeneye cyane kandi azabagororera bihagije nibemera gukora ibyo basaba nta bindi Rwabugiri yari abategerejeho bihambaye icyo yifuzaga nuko baza kumudodera ibitambaro bikabyazwa imyenda yambarwa atari ibishura byo kwitera no gukenyera gusa Rwanyonga na Semusoni bageze mu bujinja bahasanze abazungu babiri koko ngo bari bafite ubwanwa burebure cyane ku buryo nta muntu n'umwe bari barigeze babona ufite ubureshyuko uretse ibi kandi ngo amaso yabo yarateye ubwoba ku buryo kubatumbira mu maso byabateraga ubwoba cyane aba bazungu basubije intumwa za Rwabugiri ko bakiteguye guhita baza mu Rwanda icyo gihe ariko umwe muri bo aza kubabwira ati nimugende mubwire umwami wanyu Rwabugiri ko tuzahurira mu misozi y'umuriro aho mu misozi y'umuriro byasabye ko ibwami bakora inama ngo bumvikane neza kuri aho hantu ndetse n'ahariho birangira abanzuye ko bwari mu birunga mu minsi yakurikiyeho Rwabugiri yavuye isakara yerekeza mu burasirazuba mu ngendo ndende aca mu majyaruguru agera ku kiyaga cya Rwicanzige ageze muri ibyo bice nanone yumva ko hari umuzungu ngo uherutse kuhanyura agakomeza yerekeza mu majyaruguru intumwa Rwabugiri yohereje mu bujinja zambuzaniye amakuru ajya gusa n'ibyavuzwe na Kabaka wishwe amakuru y'uko ngo abazungu bari bafite imbunda zihambaye ndetse n'imizinga ku buryo nta uzabahagarara imbere nibaza barwana Kabaka mu byatumye yicwa n'ibi byarimo yafashwe nk'umubeshyi n'umugambanyi wasuzuguye imbaraga n'ubushobozi umwami n'abanyarwanda bari bihariye mu ntambara ibi byose byari byo nta kwibeshya ko harimo abari baje n'ubundi mu migambi yo kwigarurira ubutaka n'ububasha aho banyuze hose kandi koko kubatangira ntibyashobokaga Rwabugiri ngo yaje kwigira inama yo kutazongera gutanga abantu ngo bicwe ibi ngo byarakazaga abo bazungu uretse ibi kandi Rwabugiri yaje no kubwirwa icyo gihe ko abazungu ngo bari bitangaza ku buryo bashoboraga no kumenya iby'abandi batekereza n'ibi bari mu mitima niyo batavuga cyangwa ngo bagire icyo bakora na kimwe ngo bashoboraga no kumenya ibyo ugiye gukora ukina bitekerezaho byonyine Rwabugiri yabwiye abo bari kumwe ati ntimukavuga abazungu rero mu ijoro kuko bushobora gucya twahura bakamenya ibyo twaraye tubavugaho byose Rwabugiri yifuje guhura n'abo bazungu aboherezaho intumwa afata n'umwanzuro wo kubashakisha ubwe aza gufata undi mwanzuro wo kohereza mwaruguru wa Murara ku mwami w'Ikaragwe Rumanyika ubwami bw'Ikaragwe bwari mu mibanire myiza cyane n'u Rwanda ku buryo baho bagiraga inama abanyarwanda kuva ku ngoma ya Ruganzu wa kabiri Ndoli Rwabugiri aha yagishije inama Rumanyika anamubaza amakuru yose y'ibivugwa ku bazungu ate se Rumanyika abo bazungu bahora bavuga ntarabona nibaza bihakurwana no kudutegeka nzahagurutse ingabo zanjye mbarimbure
Rumanyika ati Rwabugiri abazungu bafite ububasha budasanzwe, ntuzigera unagerageza kurwana nabo na rimwe. Cyokora ikindi nakumenyesha nuko nta mwami n'umwe barwanya cyangwa se ngo bamukure ku ngoma mu gihe yemeye kubakira mu mahoro. Ati nubigenza utyo ikizakurikiraho nuko muzafatanya gutegeka. Nuko babigenza, iyo ugerageje kubarwanya kugutsinda ntibibagora kandi bahita basenya ubwami bwawe ako kanya. Ibyo guhererekanya amakuru ku bazungu hagati ya Rwabugiri na Rumanyika byabaye mu 1892. Kugeza ubwo kandi mu Rwanda nta muntu n'umwe habe n'umwami Rwabugiri ubwe wari uzi ko hari hashize imyaka igera muri 11 yose inama mpuzamahanga ya Berlin icagaguye ubutaka bwa Afurika mu duce tweguriwe ibihugu bitandukanye by'Abanyaburayi. Ubwami bw'u Rwanda nabwo bwararangije kwegurirwa Abadage. Kigeli wa kane Rwabugiri yazungurukanaga ingabo ze mu karere kose ntawe umuhagarara imbere, ariko nawe atazi ko Bunyabungo yarwaniye mu myaka myinshi nyuma yo kubwigarurira. Aho n'ubundi mu Bunyabungo ariwe yaragiye guturuka ingabo n'intumwa z'umwami w'Ababirigi ndetse n'Umudage von Goten akaza kuyobora ibice byose Abadage bari bararangije guhabwa muri Afurika. Uyu Conte von Goten ababikurikiranye baje kwibwira ko ariwe munyaburayi wa mbere rukandagiye ku butaka bw'u Rwanda, nyamara yari yabanjirijwe na Oscar Baumann wari mu majyepfo y'u Rwanda hagati y'itariki ya 11 na 15 mu kwa 1992. Mu gitabo yahise yandika, Oscar Baumann yagaragaje ko yabonye Abanyarwanda mu myitwarire n'ubwami bwabo. Anavuga ku rugamba rwabaye muri ibi bice ubwo yari ahari, urugamba Abanyarwanda bahanganyemo n'Abarundi inyaruteja. Conte von Goten yanyuze mu Kagera agera ku Rusumo ku itariki ya 4/5/1894, aherekejwe n'abandi bazungu batatu n'itsinda ry'ababaherekeje bagera muri 362, barimo abagore 23, abasore 22, n'abarwanyi 127 bayoborwa n'uwitwa Mayilala. Uyu ni nawe wari warazanye Oscar Baumann mu myaka ibiri yari yabanje. Von Goten yari yarasomye igitabo Baumann yanditse ku Banyarwanda akabafata uko yabisomye. Igikomangoma Sharangabo umwere Rwabugiri icyo gihe yari atuye i Rwamagana mu Buganza, yahise abona amakuru y'uko Abanyaburayi baje mu Rwanda yihutira kubimenyesha se Rwabugiri. Icyo gihe Rwabugiri yari ari Nyamasheke ahita yerekeza i Kagiye mu Kingogo, aho indagu zari zaragaragaje ko ariho hakwiye kwakirirwa umuzungu wa mbere uzakandagira ku butaka bw'u Rwanda. Ku itariki ya 12/5/1894 bari bageze i Rwamagana. Von Goten ategeka Sharangabo kumugeza ibwami. Sharangabo ntiyajya impaka, afata inzira baragenda. Ni ikimenyetso cy'uko Rwabugiri yumvise inama za Rumanyika, gahunda zo kurwana n'abazungu akazifasha hasi. Ntibyashobokaga na rimwe mu Rwanda rwo hambere k'umunyamahanga uwo ari we wese yatinya gutanga amabwiriza atyo ayaha igikomangoma nka Sharangabo mwene Rwabugiri ngo nafate inzira muherekeza n'amuyobora yajya, cyangwa ngo umwami yihutire gusanganira abanyamahanga atyo yanateganije aho agomba guhurira nabo. Mu buryo nk'ubwo Sharangabo yabagejeje Kageyo, Rwabugiri abasangayo. Ku itariki ya 29/5/1894, Von Goten yarageze Kageyo arahaguma kugeza ku itariki ya 2 kwakurikiyeho. Burahanda mwene Ruhura Mbuga wari sushefu mu Bugoyi niwe wari wahawe inshingano zo guherekeza Von Goten ava ibwami yerekeza mu bice by'ibirunga. Ahageze araba ku kiyaga cya Kivu. Hari ku itariki ya 7/6/1894 ababaye umunyaburayi wa mbere ukimenye. Ku itariki ya 16 muri uko kwezi n'ubundi mu ijoro, inkambi y'abari baherekeje abazungu mu Rwanda yagabweho igitero ahitwa Rugerero ku misozi ya Gisenyi, hicwa benshi mu bazanye nabo. Bukeye Von Prittutz uri mu banyaburayi bazanye na Von Goten yahise yegura imbunda yerekeza kwa shefu Bisangwa ajya guperereza niba hari uruhare babigizemo. Bisangwa ati kirazira rwose ibi bintu ntaho bihuriye natwe, ababikoze ni ibisambo n'abajura, dore maze hari n'abagore bishe. Kirazira ntitwica abana n'abagore uzabigenzure. Umuzungu Von Prittutz ati Bisangwa aravuga ukuri, ariko ibibazo ntibyatinze haciye iminsi abazungu bati turashaka amato. Bisangwa ati mushaka yanya bajyana aho mushaka. Ubwato buraha bwose bugiye gusanga umwami Rwabugiri mu majyepfo y'Ikivu aho bitegura kugana mu Bunyabungo, ntabwo mbaha. Nyuma yo kwakira abazungu, Rwabugiri yahise yerekeza i Nyamasheke kwizihiza umuganura. Nyuma y'umuganura wo mu kwa 6/1894, Rwabugiri yubuye intambara ategura kwerekeza mu Bunyabungo. Ntari wa 5 Rwambigereka bitaga Rugengeza mu gihugu cye yari umwami wa Nkore muri ibyo bihe yatumye kuri Rwabugiri ati ndashaka inyambo, ukore ibishoboka byose nzibone. N'inka zabaga mu Rwanda gusa Rwabugiri nawe ati byo sinzi niyo bivanye, nta nyambo zigira utunga ubyibagirwe. Ntari wa 5 Rwambigereka nawe agambirira kuziha ku ngufu niba Rwabugiri ngo atiteguye kuzimuha. Ategura ibitero ku Rwanda biyoborwa na Igumira mwene Bacwa, ahengera igice kinini cy'ingabo z'Abanyarwanda bajyanye na Rwabugiri mu Bunyabungo. Uretse gusahura inyambo bifuzaga, Abanyankore barasenye batwika ingoro y'umwami i Rutaraka hafi ya Nyagatare. Ubwo Abanyankore bagabaga ibi bitero, umutware Kinyamakara mwene Ndenzi wategekaga ibi bice ntiyari ahari. Ngo abitekerejeho neza akaza gusanga naguma mu Rwanda azatangwa akicwa,
agashijwa n'ubukampanye ahitamo guhungira muri Nkore aho batuye urwandi cyo gihe baje baturuka Rwabugiri yari kumira mu Bunyabungo ubwo yamenyaga ibyakozwe n'abanyankore ni inkuru yabariwe na mukomangando woherejwe n'umutware Gatarayiha Rwabugiri ako kanya ati byo kujya mu Bunyabungo mu bihagarike none aha dusubira Rwanda ingabo zahurijwe igatsibo Rwabugiri azunguruka ibice byinshi by'igihugu kuva Rubengera kugana mu Gisaka Umurera n'Umutara akusanya ingabo ibitero muri Nkore Rwabugiri ati nange sinsigara muze tugende biyoborwa na Nyamuhenda wa Kajeje igitero bisi cy'imigogo Imigogo mu Kinyankore yari imirongo y'ingabo ku rugamba kuko ntare wa gatanu rwa Migereka yari yohereje imigogo y'abanyankore mu Rwanda bagasahura iki gitero kiswe cy'imigogo ari nko kuvuga ngo cyo nimwuze natwe tujye guhangana n'imigogo y'abanyankore kuko iri jambo imigogo nta gisobanuro ryagiraga cyageraho gihurira n'intambara mu Kinyarwanda akigera mu Nkore aho yari yahungiye yabwiye ntare rwa Migereka ati nyagasani navunyishije mwanyakiriye ndashimye sinari kuguma mu Rwanda Rwabugiri ngo nzamukire ariko kandi nabitegereje neza ndeba ingabo zanyu ndabarahiye mugumisha intasi ku nkiko nimwumva ngo Rwabugiri agabye ibitero muzakizwe n'amaguru ntimuzashobora kurwana nawe azaba ari imbura pe ntare rwa Migereka ati reka dutegereze Kinyamaka tuzongera kubiganiraho n'ukuri kw'ibyo uvuga kuzamenyekana intambara irangiye ntare rwa Migereka nawe yihutiye kohereza intasi ye munanika mu Rwanda agera ibwami avuga ko ahunze ngo yahigwaga ngo yicwe Rwabugiri nawe arabyemera amubonamo umuntu ugiye kumumenera amabanga y'ingabo z'abanyankore kandi yaje gutata abanyarwanda aramwiyegereza munanika abonye ubwinshi bw'ingabo Rwabugiri yiteguye kwifashisha ngo bagabe igitero mu gihugu cye atahwa n'ubwoba agerageza no gushuka Rwabugiri ngo icyo gitero kireke munanika yegera Rwabugiri ati nyagasani rwose nahunze Nkore ndakuyoboka ubyemere sinakugira inama mbi reka gutera abanyankore kuko wahurirayo n'ibyago bikobeye ntare rwa Migereka afite ingabo zikubyizawe inshuro nyinshi abo byihoremba nkuruga Rwabugira turakoze cyane munanika ariko gutera abanyankore sinshobora kubihagarika icyo ngiye gukora n'ukongera ingabo zikaba nyinshi ku kigero ntare rwa Migereka atarabona mu buzima bwe munanika agwa mu kantu ingabo ziteguye kugira uruhare muri iki gitero zikuba kenshi abireba mu gihe ingabo zari mu myitozo zinegeranwa Rwabugiri yagannye mu Mutara abategereje gato akajya yirirwa yihigira mu Kagera munanika yari intasi ihambaye yabonye ingabo za Rwabugiri zikomeje kuba nyinshi bakirirwa bitoza bashinze inkambi ngari cyane agerageza no kureba uburyo babasha kwisuganya bakagabira icyarimwe nuko yurira umusozi habwira wari umuherekeje ati wowe huruza uvuge ko abahima bagabye ibitero byo gusahura uwo akibikora mu gihe gito cyane ibihumbi by'abarwanyi bari bukivunge baba bipanze mu mirongo y'urugamba buri wese mu mutwe abarizwamo inyuma y'umuyobozi we baratabara baje kumenya ko cyari ikinyoma ko nta gitero cyagabwe ariko ntibaza kumenya wari inyuma y'iki kinyoma munanika ubutasi bwaje gusanga ntacyo buzageraho Rwabugiri bikaza gutuma ahubwo ingabo z'abanyarwanda bitegura kugaba ibitero ku banyankore zikuba kenshi kurushaho abona n'uburyo ziteguye kurwana koko amayera aramushirana ingabo za Rwabugiri zafashe inzira zerekeza mu Nkore bajyanye na munanika abayobora berekana inzira ariko bageze aho bashinze inkamba hitwa Rufuha baraharara bukeye baza kumushaka baramuheba nibwo bamenye ko yari intasi munanika akizwa n'amaguru agera kwa ntare wa gatanu rwa Migereka azi impumu zenda kumuca umutima ati nyagasani hunga vuba cyane Rwabugiri araje ari kumwe n'ingabo nyinshi mu buryo ntamenye uko ngusobanurira kandi buri umwe mu bayoboye imitwe y'ingabo ze yakwifasha akagutsinda wenyine ntare rwa Migereka yabaga imbarara mu gihe gito Rwabugiri yari ahakandagiye ndetse ashinga ihema ry'imbere mu mbuga y'ingoro ya rwa Migereka yasanze abanyankore barangije kuwahunga nta n'umwe asigaye yamaze iminsi mike arahashumika akomeza mu majyaruguru ahiga ntare wa gatanu rwa Migereka hasi hejuru Rwabugiri ageze ahitwa Kanyamisisa mu gitondo asaba ingabo ze guhagarara yohereza intasi imbere ingabo z'ibwami mu itsinda ry'abakiri bato mu mutwe w'iriryaye basaba Rwabugiri kuba aribo bahabwa inshingano yo guca imbere y'izindi ngabo ngo barebe uko amayira berekeza amameze Rwabugiri yanga guca intege abo barwanyi bakiri bato ati nimugende ariko barenze gato yohereza izindi ngabo za nyaruguru ndusha abandi n'abamara gishyika ati nimubakurikire mujye mugenda inyuma yabo batabizi abanyankore batatumarira abana aba bagiye imbere Rwabugiri asigarana n'izindi ngabo inyuma bakimara kugera mu mpinga y'umusozi baba bahuye bwa mbere n'ingabo z'abanyankore urugamba rwa mbere aha ruba ruraremye abanyankore bantare rwa Migereka bari bitwaje imbunda nyinshi zo mu bwoko bwa makoba imbunda rubiri Rwabugiri atigeze aho agaciro na gato ntiyanazirwanishaga n'ubwo nawe yari azifite zari zo mu bwoko bubi zakorwaga n'abara b'icyo gihe byasabaga gushyiramo urusasu rumwe bikongera gusaba gupfundura no gupakiramo ubumara bigafata umwanya munini cyane ngo zipakirwemo ibindi bizituritsa Rwabugiri yarazinenze kandi yari yarabwiye ingabo ze ati mwe muzakomeza amacumu yacu imiheto n'inkota ubundi abazazana turiya tubunda mujye mubiyereka gato barase rimwe gusa ubundi mubahuke mu byihuse bakirwana no kongera gushyiramo ubumara
ukuri nako babigenjeje ha muri nkore abanyankore barasiye icyarimwe inshuri imwe abanyarwanda baruna muko rwabugiri yabibabwiye mu kanya gato bari bageze mu mirongo y'abanyankore batarabona n'umwanya wo gupakira ibicuruzwa muri za makoba icyo gihe barwanye gakondo ibyo mbunda bishyirwa ku ruhande muri iki gitero habayemo ikintu kidasanzwe umwe mu barindwanye cyane muhuzi mwene ruhogo yakweza umuheto umugozi uracika umwambu utaragenda arawureba yicara hasi atuje cyane ati yemwe basha abazi guhunga muri mwe nibigeraho mubikora mukazagira Rwanda muzabwira umugore wanjye ko napfuye nanze guhunga ako kanya bo mwitsinda rye barwanda bamuzungurutse ngo bamurinde mu gihe yongeraga kubanga umuheto we neza ubundi ntambara n'abanyankore irakomeza abanyankore bari bipanze nabi cyane kubera kwiringira imbunda zitagize icyo zibamarira izindi ntwaro gakondo bari bafite n'amacumu maremare aremereye mu gihe abanyarwanda babahoranyaga imyambi bibereye kure yabo aho batageza amacumu ingabo zasigaranye na Rwabugiri inyuma zicyumva amasasu zanyanyagiye imisozi zijya gufasha babanje imbere ariko bahagera urugamba rurangiye abanyankore 98 bari bamaze kwicwa abandi bakwiriye imishwaro icyatangaje aha nuko ku ruhande rw'ingabo z'abanyarwanda aho nta n'umwe wahasize ubuzima uretse uwitwa Kaningu wenyine wahakomerekeye abanyankore bahise babona neza ko intambara bishoyemo na Rwabugiri badashobora kuyitsinda kandi inyambo ze basahuye arizo zigiye kubakoraho mu ijoro abanyankore bagabye igitero ku nkambi y'abanyarwanda bagarukana za mbunda barasa hagati mu nkambi barahunga nabwo Ntare Rwamigereka yaje kumenya ko abanyarwanda bakomeza kumukurikira kandi batayobye bagakurikirana neza aho yanyuze hose aza gusobanukirwa ko bagiye bakurikira ibirari by'inzira z'ikivunge cy'ingabo zari zimuherekeje mu kuyobya uburari ategeka ko batwika ibyatsi byose mu nzira zacamo abanyarwanda koko baje kubura aho yerekeje bahitamo kumureka kandi ngo banaje kubona amakuru y'uko hari umunyaburayi nawe wari utangiye gusanganira Rwabugiri ngo barwane arengera Ntare Rwamigereka ntabwo Rwabugiri yari yiteguye kurwana n'umuzungu wari we wese nk'uko yabigiriwemo inama na mucuti we Rumanyika Ntare Rwamigereka nawe yagambiriye guhorera abarwanyi be bari bamaze kwicwa n'ingabo z'abanyarwanda ahitamo kugaba ibitero kuri Rwabugiri mu buryo butunguranye abarwanyi b'abanyarwanda aho bacaga hari abanyankore babakurikiranaga rwihishwa kugeza babwiye umwami wabo ko Rwabugiri yakambitse ahitwa Nyagakoni hafi y'ishyamba rigari cyane Ntare Rwamigereka yaje kubona ko ngo hari ahantu heza ho kubikira abanyarwanda ahamagaza ingabo nyinshi cyane ati mugendere rimwe mugabe igitero simusiga ku buryo nta munyarwanda n'umwe uza kuhikura ndetse na Rwabugiri mu muhitane ntahivane abanyarwanda batunguwe koko n'ibitero by'abanyankore barasa benshi muri bo ariko abatware babuze ingabo kurwanira imbere mu nkambi yabo kuko ariho umwami yari ari bati mukoresha amacumu gusa abapfa bapfe nimutuma intambara ibera aha kandi umwami ahari bararetse abanyankore barasa amasasu menshi ariko arabashirana abanyarwanda babirukaho umwe ku wundi imbunda barazita banyanyagira ikibaya cya Rubumba abanyarwanda babariho bagenda babicira muri iryo shyamba benda kubamara Ntare Rwamigereka yari atsinzwe bikomeye ku kigira atigeze atekereza na rimwe hishwe abanyankore benshi cyane ku buryo imirambo yabo yarunzwe impande n'impande ku nzira Rwabugiri yaciye amasohoka mu nkambi abandi bari bamugaragiye mu ndirimbo n'ibyivugo by'ubutwari bati inkotanyi cyane Rwabugiri agarukana n'ingabo ze abanyankore basigara mu cyunamo gikomeye cyamaze iminsi Rwabugiri aha yakuye imbunda nyayo nk'iz'abanyaburayi atari za zindi za mbere z'abara batigeze atinya iyi mbunda ni yambuwe rwirangira umukwe wa Ntare Rwamigereka wiciwe Nyagakoni ntacyo Rwabugiri yari kumaze iyi mbunda kuko yari yarangiritse ariko yizana nk'ikimenyetso itakwe ibwami irahabikwa kugeza iburiye ku rucuncu akigera mu Rwanda Rwabugiri yerekeje Gatsibo akoresha ibirori n'imyiyereko mu izina ry'umugabekazi Nyiramibambwe wa kane Kanjogera ingabo zahawe ikiruhuko hategurwa n'ibirori by'umuganura muri uwo mwaka akigera Rugobagoba amenye inkuru ko Ntare Rwamigereka wa Nkore yari amaze gutanga Rwabugiri nanone yageze igihogwe amenya ko ubunyabungo bwongeye kwigumura ko rutaganda yigenze Rwabugiri ntiyazuyaza ahita yongera kugaba ibitero mu bunyabungo bitegurwa ku bwinshi bw'ingabo n'umurava nk'uwo berekeranye muri Nkore bafata amato menshi cyane bagera ibusasa miheto Rwabugiri nanone ajyana n'ingabo ariko ageze ku karwa ka Ibinja afatwa n'uburwayi butunguranye araremba cyane kugeza ubwo bahise batumiza umwiru mukuru Rutikanga rwa Nkurikiye Ingoma wari ushinzwe imihango yo kwimika akihagera Rwabugiri yahise agaruga inyamasheke abamutwaye mu bwato uko bari 8 bose barabashi bo ku kirwa cy'ijwi hagati mu mazi y'ikivu kigero wa kane Rwabugiri aratanga umugogo we ugezwe inyamasheke abamuzanye muri ubu bwato babonye uburyo yashize mu mwuka bose barishwe ngo ntibazagira aho babariye inkuru muri bene wabo abandi bemeje ko nta kabuza yaba yararugiwe ku kirwa cy'Ibinja biza kuba impamo ubwo abarwanyi b'abanyabungo bazaga ari benshi cyane bakirunda ku misozi ya Busasamiheto baseka cyane bananinyega abanyarwanda bati mwihuta ahubwo mujye mu kiriyo umwami wanyu nta kiriho ntibabyitaho cyane ariko bukeye nibwo koko inkuru y'itanga rya Rwabugiri yabagezeho hari mu kwa cyenda mu 1895 atabarizwa i Rutare Kigeri wa kane Rwabugiri
ni igice cya kane ari nacyo cya nyuma mu ruhererekane rw'ibiganiro ku ntambara n'ibitero bya Rwabugiri ndetse n'amateka y'ibitari bike ku Rwanda rwo ku ngoma y'uyu mwami akaba umwe mu bakoze byinshi mu mateka y'u Rwanda n'abami baruyoboye. Iki kiganiro ni ibirari by'ubutegetsi ugikurikira ku Isango Star ukakigiramo uruhare wandika kuri page ibirari by'ubutegetsi kuri Facebook naho gutaha salam shalom. Mazer Rwabugiri kunze kuzaforo mwambi wa gatatu mwokagira imana mu Rwanda mwashira miryahe n'ibyayege yawurekuye waje usumbya makariro yari yarashe yose murabyumva kwanyangara witegereza ugiye kuzamugera imbere awukubita uruhembe rw'umuya tungwa imbere arawutoragura tewe Rwabugiri Red Blue JD. Red Blue JD.